Tubifurije ibihe byiza kuri mwe mwese mukomeje kudukurikira mu kiganiro ubuhinzi n'ubworozi. Kuri uyu munsi turarebera hamwe uburyo ikigo Eden Business Center cyabashije guhinga ibimera bitandukanye, yaba ibyo barya nk'imboga, yaba n'ibyo bakuramo amavuta aribwa cyangwa ayisigwa. Bahamya ko ibimera bikwiriye kubungwabungwa ntibikomeze gucika. Nge ni Fulgence Hakizuwera asobanura ikimera ku kindi. Nizeyimana Moses umukozi muri iki kigo aravuga igiti nicyo kivura. Ni ibintu bisa n'ibitangaje kuko ibiti bisanzwe ahamya ko hari indwara bivura abantu benshi batazi. Nk'icyo kimera ubona uriho aho ngaho ni ikimera bita capsine. Iyo capsine abantu benshi usanga mu ngo zabo bayifite nk'ururabyo, ugasanga hari igihe umuntu ashobora kuba afite uburwayi bwavurwa n'iyo capsine. Ariko urabona ko twagerageje twebwe kuyishyira muri buno busitani bwacu. Iyo capsine ibasha gufasha cyane nko ku bibazo by'indwara z'abagore, igafasha cyane ku bibazo bijyanye n'ubuhumekero. Hacyagiye ushobora gusanga umuntu afite ibibazo by'amanjine, ufite uburyo tuyiteguramo ukaba wabasha kuyifashisha, ukaba wabasha kuvura umuntu. Hari izo ndabyo ari ayo mababi, ndetse n'imbere hari n'imbuto wabasha kubonamo. Ni ukubone ko cyabashije gushisha kikamera neza, hagati yaba harimo n'izindi mbuto. Ibyo byose tubasha kubikusanya tukabasha kubikoramo umuti. Oh, capsine ivura indwara nyinshi. Niba navuze mu bijyanye n'ubuhumekero, mu buhumekero habonekamo indwara zitandukanye. Nababwiye yuko capsine ibasha gufasha ku ndwara z'abagore. Burya abagore bagira indwara zitandukanye. Nyuma y'ikimera cyitwa capsine kivura indwara zitandukanye zirimo n'iz'abagore, Moses arasobanura n'icyitwa intagarasoryo. Icyo ni igiti tumenyereye mu Kinyarwanda cyitwa intagarasoryo. Abantu benshi barakibona, namenye ubwenge asanga abantu bakuru bagiteka, ugasanga batetse ibishyimbo, ukabona basoromye izo ntagarasoryo bazishyizemo. Umuntu ukiri umwana yazirya ukumva zirarura akirirwa ibyo ari byo. Ariko ndakubwiza ukuri yuko ni kimwe mu giti kibasha gufasha ku bantu bafite ikibazo cya diyabete. Icyo nacyo kibonekamo umuti wabasha gufasha. Muri make icyo giti kivura indwara nyinshi, haba no mu bijyanye no mu nda, mu ndwara ziboneka mu nda, nko mu bijyanye n'igogora, nacyo kibonekamo umuti. Moses Nizeyimana arasobanura igiti cyitwa rupiya. Indwara kivura n'uburyo kivuramo. Gusa iki giti ngo ntigipfa kuboneka mu mashyamba yo mu Rwanda. Iki giti ni igiti cyiza cyane cyitwa Verbena cyangwa tukacyita rupiya. Nigeze kubwira ko hari igihe usanga amazina atandukanye y'ibimera biterwa n'akarere, ariko ahantu twabashe gukomora iki giti cyacu cyitwa Verbena, ahandi usanga bacyita rupiya, kikaba igiti cyiza cyane. Iki giti gifasha ku ndwara zitandukanye, nk'uko nagiye mbabwira yuko dufite ibiti bivura indwara zinyuranye. Gifasha ku ndwara zo mu mitsi, kigafasha ku bijyanye n'igogora, kigafasha ku bijyanye n'ubuhumekero. Nacyo hari indwara nyinshi zifata ku mubiri w'umuntu kibasha gufata gukoresha cyane aya mababi yacyo. Aya mababi ubona niyo dukoresha mu buvuzi bwacu. Mu mashyamba ya hano mu Rwanda ntabwo bikunze kuboneka, nabwo kugira ngo tugere kuri ibi bintu biba byaragiye bisaba imbaraga nyinshi. Hari ibyo twagiye dukora mu bindi bihugu nko mu Buhinde, muri Afurika y'Epfo, muri Amerika, aho tubashije kugera hose mu bushakashatsi tugira. Igiti tubonye ko kigira umumaro, twe turakiyegereza tukagikora ubushakashatsi, tukareba niba cyagirira umuntu akamaro, noneho tugakomeza natwe tukagihinga, tukagenda twagura umusaruro wacyo. Nyuma ya rupiya ivura indwara nyinshi zirimo n'iz'ubuhumekero, Moses arasobanura n'icyitwa shushin. Iki ngo nacyo ni igiti gitangaje kivura kandi kikanaribwa nk'imboga, gusa nacyo ngo ntigipfa kuboneka mu mashyamba yo mu Rwanda. Icyo kimera urimo kubona aho ngaho cyitwa shushaji, kikaba ari kimwe mu bimera byiza cyane gikoreshwa mu buryo bwo kuvura zimwe mu ndwara zo mu nda. Icyo urimo kubona gutyo gikoreshwa mu buryo bwo guteka nk'imboga. Ahantu henshi uzagenda ucyasanga baragiteguye nk'ururabyo, ariko kugeza kuri uno munsi twe twamaze kubona yuko kibamo umuti iyo ugikoresheje ufite ikibazo cyo mu gifu. Ndakubwiza ukuri yuko kibasha kugufasha cyane. Wakibona nk'ubu ngubu twagisoromye gutya ukaba wakibona ukakitesa iki kintu ni itabi, ariko mu by'ukuri ndumva kuri uno munsi wa none uvuye hano umenye yuko atari itabi. Maze kumenya yuko ari zimwe mu mboga dukoresha mu buryo
bwo kwivura cyangwa kuvura bagenzi bacu. Mbo icyo ntago gikunze kuboneka mu mashyamba yo mu Rwanda. Nk'uko natangiye ndi babwira yuko ubushakashatsi dukora tugenda tujya no mu bihugu byo hanze. Icyo ngicyo ahantu henshi uzagisanga, ukunze kugisanga mu ngo z'abakire, baragiteguye nk'indabyo. Ariko twebwe twahisemo kugitegura nk'umuti. Ubundi nk'uko dukunze kubibabwira, ubundi ibyo kurya byacu byakagombye kutubera umuti. Aho kugira ngo imiti aba ari itubera ibyo kurya. Mu buryo bwo kwirinda rero twebwe dukoresheje ibimera byacu. Niyo mpamvu tubabwira yuko mu buryo bwo kwirinda ibyo kurya byacu ari byo bitubera imiti. Ni ukuvuga ibyo kurya ubashije gufata, nibyo bigaragaza ubuzima ugomba kugira. Ni muri urwo rwego mbese nakubwiraga yuko kiboneka mu rwego rw'ibiribwa, kikaboneka mu mboga, kandi kikaba kinarimo umuti. Aho hahandi mu buryo bwo kwirinda cya gifu, wakoresheje izi mboga neza nk'uko twabasha kubiguhuguramo, hahantu wahura n'ubwo urwaye bw'igifu, ubundi ibyo kurya byacu bibi byakatubereye imiti. Kuruta yuko imiti ariyo yakatubereye ibyo kurya. Nubwo ngo iyo wabitangirije mbere ukimenyereza kurya neza, abantu benshi tubasobanurira kubijyanye no kurya neza, abenshi bakumva yuko ari uko umuntu yakariye amafiriti, abandi bakumva yuko akariye amavuta menshi, abandi bakumva ko kurya neza ari ukurya ibintu biturutse mu nganda runaka. Ariko twebwe mu buvuzi bwacu duhugurira abantu kwimenyereza indyo yuzuye dukoresheje cyane nk'urugendo rwawe rwo kuri runo ruboga. Cya gihe uziyuza ufashe zino mboga urimo kuzirya, ushobora kuba urwaye ukaba wivuye, ushobora kuba ari kuzarwara igifu ukaba urikingiye. Nyuma ya shushini, igiti kiribwa kikanavura indwara nyinshi zirimo n'igifu. Nizeyimana Moses arajya no ku giti gikunda kuboneka cyitwa ikibonobono, ngo hari indwara nyinshi kivura. Mbo icyo giti urimo kureba aho ngaho bagita ikibonobono. Ari cyo kikingi kimureba aya mababi yacyo, ikindi kibabi cyacyo. Ikibonobono kivura? Mbo icyo kibonobono kibonekamo imiti myinshi itandukanye. Ikibonobono ushobora kukibonamo imiti ibasha kuvura indwara z'uruhu. Ikibonobono ubasha kukibonamo imiti ibasha kuvura ku ndwara z'ibijyanye n'igogora. Ikibonobono ushobora kukikuramo amavuta avura. Icyo kibonobono ureba kivamo amavuta abasha kuvura. Uretse ko abantu benshi ntabwo bakunze kubimenya, ariko icyo nakubwira cyo ko kuri bumwe mu burwayi burimo imuroyidi tubasha kubonamo umuti wabasha kuvura ubwo burwayi turutse ku kibonobono. Kiraboneka cyo hari uwaje kiboneka ku bwinshi mu Rwanda? Ikibonobono kiraboneka hano mu Rwanda cyane. Abenshi usanga baragiteye mu ntoki zabo, bazi yuko kigomba kuvamo inzego zifata ibitoki kugira ngo bitagwa. Ariko twebwe tukaba tuzi yuko ubasha no kukibyazamo undi muti. Nk'uko natangiye ndibabwira, turareba amababi, turareba indabyo, turareba imbuto, havura hehe? Mbo aya mababi yacyo abasha kuvura nk'uko mu buvuzi bwacu bimeze. N'ubundi tubasha gukora ubushakashatsi haba mu ndabyo, haba ku mababi, haba ku bishishwa by'igiti, haba ku mizi, ariko cyane ku kibonobono dukunze gukoresha amavuta yacyo aturutse muri izo mbuto urimo kureba. N'ubwo zikiri ntoya, hari uburyo ki tuziteguramo hakavamo amavuta abasha kuvura zimwe mu ndwara. Nyuma y'ikibonobono, Moses arasobanura n'icyitwa kimbazi, ngo ni igiti kivura indwara nyinshi zirimo na malaria. Ambo iki giti ni igiti cyiza cyane kibasha kuvura indwara zitandukanye. Ahenshi usanga nababwiye ko mu turere twose ntabwo umuti baba bazi izina rimwe. Hari aho uzasanga bakita ikica amahirwe, hari aho uzasanga bakita kimbazi. Mu by'ukuri iki giti ni igiti cyitwa kimbazi. Ushobora kukibona aha ngaha twaragishyize aha ngaha, ukabona twakoreye imirima yacu tukagisigamo. Ni ukubera ko tuzi akamaro kayo. Hari indwara nyinshi iyi kimbazi ureba ibasha kuvura, kandi ni kimwe mu biti dusanga hano iwacu mu Rwanda. Ikindi kandi iki giti cyitwa kimbazi kijya kibasha no gufasha kuri malaria. Ambo iki giti dukunze gukoresha amababi yacyo. Urimo urakibona ngo ubu ni uko kikiri gitoya, ariko undi iyo cyamaze gukura kigira indabyo z'imihondo, kiba ari igiti cyiza cyane. Nyuma ya kimbazi, urwiri abantu birirwa babona ndetse barusanga no mu mirima, bakavuga ko bagushije ishyano, uyu nawo ngo ni umuti. Mbaka katsi ureba ni akatsi bita urwiri.
Uyu ni umuti ukomeye cyane. Uru rwiri narwo rubasha kuboneka muri imwe mu miti umuntu yabasha gutegura. Urwiri ruravura cyane. Nko ku bantu bafite ikibazo cyo mu mpyiko cyangwa ku bantu bafite indwara z'imigongo, uru rwiri rubasha kuruteguramo umuti. Aho wasanga umuntu arufite mu rugo iwe akaba arwaye impyiko, we akaba afite amafaranga makeya, akaguha akazi ko kugira ngo uze urumurimburire aguhe n'amafaranga. Rwa rwiri wowe ukarurumurimburira akaguha amafaranga, hanyuma wowe ukagenda ukaruteguramo umuti, ukagaruka ukavura wa muntu, akaba abashije kubona imbaraga, ka kazi yajya agatanga amafaranga akabasha no kukikorera. Abatabizi bazi yuko rwa rwiri bakuramo hasi barukoramo nk'icyarire cy'inka, ariko twebwe twamaze kumenya yuko rubasha ko rwabonekamo n'umuti. Igiti cyitwa imbatabata kiganje mu bice by'amajyaruguru ngo ni umuti nawo uvura indwara zirimo n'amaso. Iki cyatsi cyitwa imbatabata kivura indwara zitandukanye cyane nko ku ndwara z'amaso. Ubu ngubu nkubwiye ibyiza byacyo byagutangaza. Kimwe mu miti twakoresheje tuvura umwe mu bantu ushobora kuba yaguha n'ubuhamya, yari yarivuje yaragiye CHK, yaragiye mu bitaro bitandukanye, yari yaragize ikibazo cyo gukomereka imitsi ikorana n'amaso. Mu miti twamuvurishije harimo n'iki giti. Urumva ko imbatabata ni ikimera cyiza cyane. Iki giti kiraboneka cyane kubona ko twebwe twakiyegereje bitewe n'ibice by'igihugu cyacu hari ahantu kitabasha kuboneka. Ariko nk'iyo tugiye mu duce tumwe tw'igihugu cyacu nko mu majyaruguru hari ahantu ugenda ukagisanga, abenshi batazi n'akamaro kacyo, bakibona ku mirima yabo bakamera nk'abagushije cyane. Ariko twe twahagera tukabona yuko ari kimwe mu gisubizo cy'ibibazo bamwe bafite. Igikakarubamba na cyo ngo ni umuti ukomeye cyane, banakifashisha bakoramo amasabune n'amavuta biboneka muri iki kigo. Gusa ibikakarubamba byose ngo si ko ari umuti, ngo bisaba gutoranya. Iki rero ngo kivura indwara nyinshi zirimo n'izibasira uruhu. Kimureba hano giteguye muri novaze ni igikakarubamba. Iki gikakarubamba kivura indwara zitandukanye. Nyinshi mu miti dukora ibigizwe n'ubu bwoko bwa kino gikakarubamba. Hari amavuta y'ubwiza mujya mubona, hari isabune mujya mubona, ari amavuta agiye arimo kino gikakarubamba. Ariko icyitonderwa nababwira, hari igihe twavuga ko igikakarubamba cyaba kibonekamo imiti, abantu bakagenda bagafata igikakarubamba icyo ari cyo cyose bagashaka kwikorera imiti. Iki ni igikakarubamba twabashije gutoranya mu bikakarubamba binyuranye bifite amoko arenga ijana, akaba ari cyo twebwe twabashije gutegura kibasha kuvamo imwe mu miti yacu. Nkangaha muri Eden twebwe twabashije kugitegura. Nababwiye yuko tugenda dukora ingendo zitandukanye tujya mu bihugu byo hirya no hino, nko mu Buhinde ushobora gusangayo iki gikakarubamba. Kuko mu bushakashatsi twagiye dukora twagiye dusanga hari abantu benshi bagenda bava hano mu gihugu cyacu bakajya kwivuza mu bihugu byo hanze. Iyo ugira amahirwe yo kugera muri ibyo bihugu ukabasha kubona umuti nk'uyu nguyu, ntabwo wawusiga. Ahubwo turawuzana tukawushyira hano muri kino kigo cyacu, natwe tukabasha kujya tuwifashisha mu kuvura indwara zitandukanye. Tubwire kuri icyo kintu, abantu bashobora kuba imiti myinshi bavuzwa hanze ishobora kuba babayisize iwabo? Abantu benshi bashobora kuva ahangaha akaba atuye nko muri uno murenge akajya mu Buhinde agiye kwivuza, ugasanga abantu bamwe ngo impyiko zaramurenze akagenda akajya mu Buhinde, yajya agasanga umuti bagiye kumuha ni umwe mu miti dufite hano muri Eden. Abantu benshi bagitegura nk'ururabyo, urabona mu by'ukuri ukirebye ubwiza bwacyo ukareba aya mabara ugenda ubonamo, hari abantu banezezwa no kuyareba gusa. Ariko twebwe nko muri Eden tunezezwa nuko imbere y'aya mabara muri kino gikakarubamba harimo umuti ubasha gufasha Abanyarwanda. Nyuma yo gusobanurirwa ibimera babashije gushyira hamwe ngo bazajye babyifashisha mu gukoramo imiti itandukanye, Nizimana Moses arerekana imwe mu miti iva muri ibi bimera. Uburyo ifunzemo ni uburyo ubona ko buteye imbere. Nk'uko nagiye mbereka mu murima wacu tuvuga ku byiza by'igikakarubamba,
murabona yuko anga nk'uyu muti ni umuti wongera ubudahangarwa bw'umubiri cyane ko nabwe akamaro k'igikakarubamba ko haba harimo no gusana umubiri wasenyutse uyu muti tubasha kuba umuntu wagiye agira ingaruka zo kurwara ubudahangarwa bw'umubiri we bukabasha kugabanuka iyo afashe kuri uno muti abasha kugaruka tubwire ko yabashije gukira mbo uyu muti hari abantu benshi baba baragiye bahura n'indwara zitandukanye bigatuma bagira ibibazo by'amavitamine mu mibiri yabo hari abantu barazahajwe n'imiti myinshi baba baranyweye hanze ahangaha batazi ko dufite imiti y'umwimerere iyo baje bagafata kuri uno muti ngira ngo murabona yuko hano harimo amavitamine atandukanye uyu muti ubasha kubonekamo vitamine A vitamine C vitamine B ya mbere vitamine B ya kabiri vitamine B ya gatandatu na vitamine B ya 16 na 12 nuvuga ngo uyu muti uba wujuje ibyangombwa byose byabasha kongera kugarurira umubiri ubudahangarwa imwe nagiye mbabwira ntigende idufasha mu bintu bijyanye n'igogora hari abantu bafite ikibazo cy'igifu nk'uko naberetse muri ya miti arimo hariya muri bira bimera byacu nababwiye yuko harimo ibyo dutunganyamo imiti ibasha gufasha abantu mu bijyanye n'igogora uyu muti nk'uko umuntu uje afite ikibazo cy'igifu cyangwa se kuri abantu bagira constipation no kuvuga kwituma bigoranye tubasha kumuha uyu muti ukabasha kumugirira akamaro ari none abasobanuriye yuko tuba dufite imiti itandukanye hari uyu nguyu utunganije ukaba ukozwe mu buryo ari amazi tukagira n'indi miti nanone ikozwe mu buryo iba ari amafu urugero nko kuri uyu muti ne naberetse wongera ubudahangarwa hari uyu nguyu noneho utunganije kuri uburyo kugira ngo urabobona abantu benshi bashobora kubona ko ibaza ati ese uyu muti wavuye mu burayi wavuye hehe ni imiti ikorerwa hano muri Edeni uyu nguyu noneho akarusho ni umuti wongera ubudahangarwa bw'umubiri ndetse n'imbaraga z'ubwonko mba wangaho kuvuga ku mbaraga z'ubwonko hari abantu baba bakora akazi kenshi ugasanga umuntu yiriwe kuri mashini umuntu afite business zitandukanye ukazagira ubwo ugira umunaniro mwinshi ukumva ngo umuntu ngo yagize ikibazo cya stress ukumva umuntu ngo yagize ibibazo bigiye bitandukanye iyo afashe kuri uyu muti wongera kongera ubudahangarwa bw'umubiri ubasha kumugirira akamaro cyane mba tukagira indi miti itandukanye nk'uko nabibabwiye nababwiye ko hari imiti ifasha ku ndwara z'abagore ngira ngo murebona nk'uko iyi shusho ibibereka ibi hano kuri ino shusho irerekana ibijyanye n'imyanya y'imyororokere y'abadamu iyi miti rero kuri abantu b'abadamu usanga baragize ingaruka zo kugira ibibyimba mu nda ugasanga bafite ikibazo muri nyababyeyi babasha gufata uno muti ukabagirira akamaro kandi ari umuti ukozwe muri bino bimera byacu tubona hano mu Rwanda dufitemo n'indi miti igiye itandukanye hari ubwo nigeze kubabwira ku bijyanye n'imitsi uyu ni umuti tuba twaratunganije nawo ubasha gufasha abantu ngira ngo murebe kuri ino shusho murabonamo hano ibice bigize umubiri w'umuntu harimo imitsi harimo amagufwa nk'uko byanditswe kuri uyu muti wacu ni umuti ufasha abantu bafite ikibazo cy'imitsi abantu bafite ikibazo cy'amagufwa abantu bafite ikibazo cy'umutima turakomeza n'ubundi mbereka no ku yindi miti yacu tugira undi muti nanone aha ngaha ufasha ku bijyanye n'ubuhumekero hari abantu usanga bafite ikibazo cy'amasinizite abantu bafite ikibazo cya asima abantu bafite ikibazo cya bronchite abo ngabo naho tubasha kubakira tukabasha kubaha kuri ino miti yacu nababwiye ko dutegura imiti mu buryo butandukanye nanone mwigeze kumbaza ati ese ni uburyo bw'amafu cyangwa hari ubundi buryo uyu nguyu ukozwe mu buryo bw'amazi ariko tugira undi muti wawo nanone ukozwe mu buryo bw'ifu urabona yuko iyi miti hashushanyijeho ibihaha ariko ni imiti iteguye ku buryo bubiri butandukanye hari wa muti ukozwe mu mazi hakaba n'uyu muti ukozwe muri ya mafu nababwiye tujya dutegura iyi ngiyi ibasha rero gufasha abantu ku ndwara zitandukanye z'ubuhumekero ndongera none mbabwira ku yindi miti nanone nababwiye ibasha gufasha abantu ku ndwara zifata mu nda harimo nk'inzoka za amibe harimo amatirikomanasi bamwe bakunze no kuza batakavuga ko bafite ikibazo cy'amafumbi iyo bafashe kuri uyu muti rero twateguye nawo abenshi bagaruka batuma baduha ubuhamya uyu muti murabona ko uteguwe nawo mu buryo bw'amazi ariko dufite undi nanone tuba twarateguye mu buryo bw'ifu uyu muti nawo ubasha urabona yuko ni imiti itandukanye
ikorerwa muri kino kigo cya. Uyu muti nawo iyuje tukabona neza ko ufite cya kibazo cyazanzoka zimwe zizahaza abantu cyane kuri amibe ari ya matricomonas. Nokuvuga ngo uyu muti ubashe kugukoresha nabo basha kukugirira akamaro. Kandi abantu benshi twagiye tuyishya ubu ngo basha gutanga ubuhamya. Dukomeje n'ubundi nkuko nagiye mbabwira ngo muri iriya miti yacu harimo amoko agiye atandukanye. Ari nk'ukuntu muri kino gihe cya none abantu barya ibyo kurya birimo ibintu by'imvaruganda ugasanga umuntu w'umugabo yarangiritse yamara kwangirika bigakenera yuko mu mubiri we agira ibya hakaba hari igihe hari ibintu aba yatakaje nk'uko bijyanye n'imyororokere ugasanga umuntu w'umugabo nta kibasha kuba afite intanga zikomeye bamwe ugasanga barabura urubyaro bitewe na kwa kwangirika k'umubiri bityo rero tukabasha kubategura umuti nawo ni umuti ngira muri uko nawanditseho imbaraga zihoraho ni uyu muti ubasha kongera kuringaniza ya misemburo imisemburo y'umuntu ibasha kwangirika bitewe n'impamvu zitandukanye ariko kuko twavuze kuba uri mu kazi kenshi ukagira stress bikagera ubwo komande ituruka mu bwonko ibasha gukoresha za ngingo z'umuntu itakibasha gukora neza iyaje tukamuha uyu muti arongera akongera agasubira na za mbaraga ze andi mabwire ko ari indi miti igiye itandukanye mbo muri kwa kugenda abantu bivuza hirya no hino hari imiti myinshi bagenda bafata irimo ama produce mix ikabasha kubangiza mu mibiri yabo bikaba ngombwa yuko wa muntu igihe tugiye kumuvura tubasha kumuha umuti ubanza gusohoramo ya myanda yabonetse mu mubiri hari imyanda myinshi igenda ituruka mu byo turya hanze ahanga abantu benshi bibwira yuko barimo kurya neza ugasanga bararya ibintu bishobora kubabera uburozi mu mubiri ahubwo tubasha kuba nk'uyu muti ni umuti usohora imyanda mu mubiri nawe utegurirwamo hano muri Eden ntabwo ari uyu nguyu gusa dufite undi muti nanone hano dufite umuti witwa ivura ivanze uyu nawo ni umuti tubasha gutegura hari abantu usanga baragiye bahura n'ibibazo bitandukanye hanze ahangaha tuvuga ku ndwara zituruka ku buzima tubayeho hari indwara zituruka ku byo twariye hari indwara zituruka mu myuka duhumeka hari abantu usanga mwaza ugasanga umuntu yararozwe ugasanga bya bintu byaragiye bitura mu mubiri we ariko nawe tumuhaye kuri uno muti wacu uyu ni umuti ukoranyirijemo imiti myinshi kandi ifite imbaraga ibasha kugira ikintu bimumarira mu bushakashatsi tugira tubona yuko indabyo zivura nko muri iriya miti yacu nabwo hari imiti dukoresha dukoresheje indabyo hari imiti dukoresha dukoresheje amababi hari imiti dukoresha dukoresheje ibishishwa by'ibyo biti hakaba imiti dukoresha dukoresheje imizi yabyo ariko noneho ahangaha turahabona hano ubuki bw'umwimerere nabwo bwo muri Edeni impamvu ubuki rero tububara mu bimera nabyo nuko ziriya nzuki ziba zagiye zitara mu ndabyo zitandukanye ubuki rero natwe tubasha kubutunganya neza atari kwa kundi abantu batubura ngo nujya kugura ubuki usange burimo isukari nujya kugura ubuki usange burimo imineke ibyo ni ibintu rero tubasha kuba twabasha gutegura tukaba tuzi yuko umuntu duhaye ubuki ubasha kumugirira umumaro